Yesashimwe ndabasubije mwese bari mu nzu y'Imana. Nabasubije mu ry'Imana nyuma mwese kuri Kristo Yesu TV mwese ndabasubije mu izina rya Yesu. Imana ibahe imigisha. Amen. Tugiye kumvira ijambo ry'Imana. Tugiye kugira ibihe byiza cyane. Reka dusenge Imana. Urakoze mwami Yesu, tugushimiye kuduhaye amahirwe yo kumvira ijambo ryawe. Tuba turikeneye mwami. Kuko twumva byinshi muri iyi si, twumva amakuru menshi muri iyi si, ariko amenshi ntabwo aba tuguye neza. Ariko iyo twumvise ibivuye mu ijuru, twumva tuguwe neza kandi twumva twishimye. Uwo mwami Yesu, tuguhaye ikaze kugira ngo utwigishe ijambo ryawe ribashe gufasha imitima y'abaryumva n'abazaryumva nyuma, kandi buri wese mwami imubere impamba izamugeza mu ijuru. Nibutse abantu bose bagiye kuryumva n'abazaryumva nyuma ngo winjire mu byifuzo byabo, buri wese mubere igisubizo, kandi nongeye kwibuka abarwaye ngo bakize. Mwami Yesu, abarwaye ubiteho, bari gutaka, bari kuribwa, bari kubagwa, abo bose mwami bakeneye ubutabazi buvuye mu ijuru, ndabingingiye kandi nizeye ko ubyumvise kandi ko uri kubakiza, kandi bari gushimiye mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kumva ijambo ry'Imana. Tugiye kugira ibihe byiza. Kandi dusome ijambo ry'Imana tubona mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo, igice cya 12, umurongo wa kabiri gusa, nabwo turasoma wa kabiri B aheruka. Haravuga ngo yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere, ntiyita ku isoni zawo, yicara iburyo bw'intebe y'Imana. Aya ni amagambo makeya, amagambo turi mu rwandiko rw'Abaheburayo. Urwandiko ni urwandiko bamwe bavuga ko batazi uwarwanditse, ariko bamwe bagatinyuka bakavuga ko ari Pawulo warwanditse. Ariko ibyo ntacyo bitwaye, cyangwa ni uko urwandiko rw'Abaheburayo harimo ibintu bikomeye cyane, kandi ni ijambo ry'Imana rwose, ku buryo umuntu aryumvise yitonze yumva harimo ubutunzi bukomeye cyane, akwiye gufatisha amaboko yombi. Imana impaye ijambo uyu munsi rikomeye cyane. Abanziriza aha ngaha hari kudusaba ngo dufate icyitegererezo kuri Yesu. Yesu yabaye icyitegererezo cyacu, niho tubasha kunesha, niho tubasha kunyura muri iyi si nk'abatsinzi, niho tubasha kunyura muri iyi si twambaye imbaraga zo kunesha, niho tubasha kunyura muri iyi si tuguwe neza kandi dufite ibyiringiro. Uyu munsi batubonye ijambo hano, iri jambo nabonye umutwe waryo nawita ngo kubasha kwihangana bitewe n'ibyishimo byadushyizwe imbere. Aya magambo ni amagambo mu by'ukuri ahanini navuze kuri Yesu, ko Yesu yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byamushyize imbere. Yesu yahuye n'intambara ikomeye cyane muri iyi si, Yesu yahuye n'urugamba rukomeye cyane, byatangiye akivuka, bashaka kumwica ntibamwica, ntibabishobora, akura abantu bamurwanya, akura abantu bamusuzugura, Yesu akora umurimo w'Imana atemerwa, akora umurimo wamuzanye atemerwa n'abantu batari bake. Ibyo byose yabiciyemo neza. Ariko uyu munsi tubonye ijambo rishyashya
muri ibyo maze kuvuga byitwa umusaraba. Ubundi umusaraba buriya icyo bisobanura ni ukubabazwa no gukozwa isoni. Ibyo byombi Yesu yabinyuzemo. Bamuteye imisumari mu biganza, ku birenge, baramumanika ku giti, ku musaraba, ariko kandi bamwambika n'ubusa. Urumva ko umusaraba Yesu yakoze yanyuze mu bintu yakoze ibigize umusaraba byose yarabyemeye yabiciyemo yarababajwe ku buryo bukomeye mu buryo fiziko ariko kandi bamwambika n'ubusa bamukoza isoni imbere y'abantu ari umunyacyubahiro. Aya magambo rero ni amagambo akomeye cyane Imana impaye ngo nkugezeho. Abakristo batari bake niba batari bose ahubwo buri wese afite ukuntu anyura mu byo Kristo yanyuzemo. Kuko Yesu yaravuze ngo udafata umusaraba ngo awikorere ngo ankurikire ntazaba ari umwigishwa wanjye. Umwigishwa wa Yesu ni umuntu wemera gufata umusaraba, ni ukwikorera umusaraba we, kuko umuntu buri wese afite uwe, akawugendana kandi agakomeza agakurikira Yesu ntawushyire hasi uwo musaraba. Yesu rero aha ngaha hari ikintu bamuvuzeho nabonye gishobora kuba kirimo ibanga nabwo si ugushobora kirimo ibanga rikomeye ryamfasha nawe ryagufasha kubasha kunyura muri iyi si ukazayivamo unesheje. Yesu ngo hari ibyishimo byamushyizwe imbere. Nshatse navuga ngo mu maso ya Yesu cyangwa imbere y'amaso ya Yesu hari ibyishimo yahoraga abona imbere y'amaso ye. Noneho uko ari guca mu ntambara zitoroshye zitandukanye ibyishimo byamushyizwe imbere bigahora bigaruka bikamubashisha guca mu ntambara zose ari gucamo bitewe n'ibyishimo byamushyizwe imbere. Ahandi dusomye dusanga ngo kuva kera kose ngo umunezero we wari wo kuzabana n'abantu iteka ryose mu ijuru. Yesu mu bintu byose bibaho umunezero we wa mbere ngo wari uwo kubana n'abantu, kuzabana n'abantu mu ijuru. Abantu se bavuye, abantu bavuye mu maraso ye, abantu bavuye mu gucungurwa n'amaraso ye. Rubanga ibyo yakoraga byose yavugaga ati nubwo umunezero ushyizwe imbere, nubwo mbona abantu bazabana nanjye mu ijuru iteka ryose twishimye hamwe, ariko igisubizo kiri muri jyewe. Bazambamba, bazantera icumu mu rubavu, bazantera imisumari mu biganza no ku birenge, bazambabaza bikomeye, bazankoza isoni, ariko ibyo ngibyo nibyo bizatanga igisubizo ku bantu. Noneho kandi icyo gisubizo kiboneke ari uko abantu bazaboneka mu ijuru bavuye nyine mu kiguzi azaba yatanze, noneho abandi nabo iteka ryose muri umunezero yagendaga abona igihe cyose imbere y'amaso ye. Igihe cyose Yesu yabonaga afite ibyishimo biri imbere ye bigaruka kenshi, bigaruka igihe cyose akabona imbere ye hari ibyishimo byamushyizwe imbere, ibyo byishimo akaba bitegereje ariko bikaba bimusaba umukoro. Aya magambo ni amagambo akomeye cyane. Ni amagambo nayahawe ndavuga nti Mana aya magambo ndayasobanura afasha abantu binyuze mu buhe buryo. Mu by'ukuri burya dukwiye kugira ubuzima bufite intego, dukwiye kugira ubuzima bufite icyerekezo, dukwiye kugira ubuzima bufite ikintu bugamije kuzageraho. Nubwo bica muri process yenda igoye ariko ugomba kuba ufite ikintu ubona mu buzima bwawe ugomba kuzageraho cyakurusha cyane cyane cyakurusha buhoro bw'ikintu ukavuga uti ndakibona.
ndakibona mu maso yawe nkuko Yesu yabonaga imbere ye nawe ukajya ubona icyo ugamije imbere yawe. Mu by'ukuri muri iyi si dufite ubuzima budusaba ibintu byinshi kugira ngo tubeho, tugomba kubaho neza, tugomba gukora uko dushoboye tukabaho neza muri iyi si, tugashakisha ubuzima, tugakora akazi, tukagira gute, tugacuruza, ibyo byose ni byiza, tukiga, ibyo byose ni byiza, ariko ikiruta ibindi byose kuba cyiza ni ukuzaba mu ijuru iteka ryose hamwe na Yesu. Amen. Gura Yesu we, umunezero we, ibyishimo bye bya mbere byari uko azabana n'abantu iteka ryose mu ijuru. Noneho ibyo acamo byose akabona abantu imbere ye, akabona abantu bari imbere ye mu ijuru bari kumwe baguwe neza bishimye, igihe cyose abamusuzugura, abamwanga, abamurwanya, gusonza iyo nasonzaga, ibyo byose ariko agahita abona imbere ye abantu mu ijuru ari kumwe nabo igihe cyose. Yesu kuko ari n'Imana, hari igihe yanyuzagamo akabona umusaraba ukuntu bizaba bimeze, ukuntu bazamumanika ku giti ku musaraba akabibona, akaba yabibonye, akabona ukuntu bazamutera icumu mu rubavu akabibona, kugira akabona ba bantu imbere ye mbese ukuntu mu ijuru bizaba bimeze ari kumwe n'abantu. None ibyishimo bye byari ukubona abantu azaba ari kumwe nabo mu ijuru, ibyo bintu bikamunezeza cyane. Yesu akunda abantu cyane, Yesu aragukunda cyane ku buryo umenye ukuntu agukunda, wahindura bimwe na bimwe mu buzima bwawe. Kuko Yesu niyo uza kubura umuntu umwe kuri iyi si yari kuza akagupfira, ntabwo Yesu yapfuye kubera ko turi benshi. Yesu agukunda mu buryo personal, nawe agukunda ku giti cyawe ku buryo wowe ubwawe yagupfira wenyine. Niyo mpamvu tubwira abantu ngo bakire Yesu, ngo Yesu mwakire nk'umukiza wawe bwite. Yapfiriye abantu bose ariko ugomba kwakira agakiza kawe cyangwa se kwakira agakiza mu buryo bwawe, mu kwizera Yesu kwawe, mu kumwemera nk'umukiza wawe bwite, mu kumwizera mbese nk'ukijije we ku giti cyawe. Ubwo rero muri rusange Yesu akabona abantu benshi bazaba bari mu ijuru, akumva biramunejeje ukuntu azabana n'abo bantu mu ijuru iteka ryose, bikamunezeza cyane cyane. Uyu munsi navuze ngo Mana, iri jambo ndaza kurivuga rifasha abantu iki? Abantu bararyumva bavanemo iki cyabafasha? Ariko Imana iza gukimpa. Uyu munsi ndagira ngo Imana iguhe ibyishimo bigushyirwa imbere kugira ngo ubashe kurwanya intambara zose, uzineshe, uzitsinde kubera ibyishimo bigushyizwe imbere. Ntabwo byoroshye kugira ngo utsinde intambara nta byishimo bigushyizwe imbere, nta byiringiro bigushyizwe imbere, nta byiza ubona imbere yawe gutegereje, biragoye gutsinda intambara. Ariko ni ibintu byoroshye cyane gutsinda intambara mu gihe ubona imbere yawe hari ibyishimo bigutegereje, mu gihe ubona imbere yawe hari ibisubizo bigutegereje, mu gihe ubona imbere yawe hari ibyiza Imana ikubikiye, mu gihe ubona imbere yawe hateganijwe ibyiza. Nta kintu cyoroshye nko kurwana intambara nk'iyo ngiyo mu gihe imbere yawe hari ibyishimo byagushyizwe imbere. Amena. Ndasaba ngo Imana, niba utari ufite ikintu Imana yagushyize imbere cy'ibyishimo, ikireme nonaha kugira ngo uyu munsi guhera nonaha wumvira ijambo ugire ibyishimo bigushyizwe imbere, ugenda ureba igihe cyose bikubashije kurwana intambara zose unyuramo muri iyi si. Ndifuza ngo Imana ikureme n'ibyishimo bihora imbere yawe bikubashije kurwana ugatsinda, kuko na Yesu urabona nawe ngo twasomye ngo yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere, ngo ntiyita ku isoni zawe.
kandi ngo abona nyine yicaye iburyo bw'intebe y'Imana. Ibyo byose abibona akiri mu isi akirwana izo ntambara zose. Ibi bintu byafashije Yesu cyane ngo ntiyita ku isoni zabo. Hari ibyo utagomba kwitaho muri iyi si, hari ibyo ugomba gusuzugura muri iyi si, hari ibyo ugomba kwita guca amazi, hari ibyo ugomba guca amazi muri iyi si bitewe n'ibyishimo Imana igushyize imbere uyu mwanya. Ndikwinginga Imana, ndabizi ko bamwe musanga mufite ibyo byishimo, kuko abantu bakijijwe mu by'ukuri ikintu cya mbere kibanezeza ni ukuzaba mu ijuru iteka ryose bari kumwe na Yesu mu munezero udashira. Ibyo nibyo byishimo biruta ibindi byose. Ariko hamwe n'ibyo ngibyo, ndagirango Imana ikuremere n'ibindi byishimo nanone byiyongera biza imbere y'amaso yawe igihe cyose ukajya ubibona. Aho kubona ibibazo ukabona ibyishimo bigushyizwe imbere. Amena. Aho kubona intambara uri gucamo ukabona ibyishimo bigushyizwe imbere. Aho kubona ibikurwanya ukabona ibyishimo bigushyizwe imbere. Aho kubona imbaraga z'umwijima ukabona ibyishimo bigushyizwe imbere. Ndagirango Imana izane ibyishimo imbere y'amaso yawe, ubigendane cyangwa se uhorwe ubibona imbere y'amaso yawe. Icyo gihe bizaba kubashisha kurwanya intambara zose kandi uzitsinde mu izina rya Yesu. Iri jambo rigusubiza mu ibyiringiro. Ndasaba Imana kandi Imana impira ijambo. Numvise muri jyewe ko abaryumva n'abazaryumva nyuma hari ikintu Imana igiye kurema ishyira imbere y'amaso yabo cy'ibyishimo. Bagendana bagenda babona, aho kubona ibibazo ubona ibyishimo. Ariko uzi ko muri iyi si nta mukristo ufite urukingo rw'ibigeragezo tubicamo twese, ariko abantu bafite ibyishimo byabashyize imbere bagenda bakandagira ibibazo ubigenda hejuru urabisuzugura. Usuzugura ibibazo, mujye musuzugura ibibazo mu izina rya Yesu. Mujye musuzugura abadayimoni mu izina rya Yesu. Mujye musuzugura imyuka mibi mu izina rya Yesu. Mujye mutesha agaciro imirimo ya Satani yose mu izina rya Yesu, kubera ibyishimo biri imbere yanyu. Ibyishimo bijya imbere yawe mwene data mushiki wanjye. Uyu mwanya ndasaba Imana ngo ikureme n'ibyishimo bijya imbere yawe guhera nonaha, ujye ubibona aho kubona ibibazo ubona ibyishimo imbere yawe. Amen, amena. Urakoze Mwami Yesu kubwira ijambo. Ndakwinginze, ahari bamwe ntabwo bafite ibyishimo biri imbere yabo bibakomeza ngo babashe gutsinda intambara bari gucamo, ariko ndakwinginze Mwami Yesu kugira ngo uremere buri wese wumvira ijambo n'abazabyumva nyuma, ibyishimo bimushyirwe imbere, ajyeho n'ibyishimo aho kubona ibigeragezo, ajyeho n'ibyishimo aho kubona ibibazo, ajyeho n'ibyishimo aho kubona imirimo y'umwijima, ajyeho n'ibyishimo imbere ye. Mwami Yesu ndakwinginze kandi ngushimiye ko ubikoze mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe nshuti yawe.